Zikamyeho. Ariko n'abandi n'umutekano. Kirayiciye kandi cyamaze no kwiga zikiri kwerekana. Nawe ubwo zanzindiye koko. Ako nta mwana w'igisa rero ku manywa none izuba riri kuva. Kondo rijyanira hirya. Bimaze ibite hano bijyanira hirya. Jewe imbwa n'agaciro kanjye doguke ni gongo doguke ntacyo n'ijosi guke rino josi yarikata barifashe. Fata hano rito. Reka nushaka ntabwo umwiyahuriyeho. Uri icyuma urugwembe ahubwo Rukara we ntabyo uzi. Genda ikiyahuzi, genda ikiyahuzi. Uri ikiyahuzi. Ikiyahuzi. Ariko we ijya kwiyahurira muri sebe ariko atari kwa Yosuwa. Sukamere. Yosuwa ahubwo iyo sebe ni sebe. Ariko Yesuwa ntabwo nshaka kumusanira ibibazo ariko nanjye. Ariko sebe niyo itazakuburanya uritereramo ugende. Bake ngende. Ugende uko ugende. Bake ngende.